Salamu, bikwaye papa? Alaikum salamu tazama. Nanjye kuri umujama wanjye nagurije amafaranga, ndebe ko muri iyi minsi ya none yagira akantama. Ndabona mugezeho wa. Salama bro. Meze gute se? None se ko nakubuze, meze gute? Iwawe bampare igihe cyose. Ah, nashaka twa tuntu nyine tujyanye n'amafaranga nyine, twaje y'amafaranga yaguhaye. Sinzi nimba hari ukuntu wamfasha nanjye nkareba ukuntu nasohokana ababebi banjye mu minsi mikuru. Bagira inkuru. Hari icyo wafashamo? Amafaranga se? Ko ntarayabona, mwana kinywana? Oya, gerageza uburyo wabigenza, simbizi, wagurisha ya hene cyangwa ya ntama, ariko n'iriya mbwa y'iwanyu buriya hari ukuntu wayitanga kugashyirwa no mu hahandi. Umva nkubwire. Iki se? Si 20,000 byawe? Eh. Ndaje ngende neza. Bro, aho ngaho hajemo ibintu byo kutanyishyura, ntabwo byavamo. Kubera iki se kandi? Inka ya muka. Bose bose, reka nkubwire nyine. Nkuremo imyenda se? Oya, wikuramo imyenda. Nkuremo imyenda? Bati tubanze twumve. Wow, baby, yewe we. Meze neza. Cyane. Uko duhera nje kukureba. Yego. Wallahi. Ibaze ko nanjye byari ndi gutekereza. Urabeshya. Ni ukuri. Yes. Baby, bayitaye. Mwetaza n'ibyo witaye cyangwa nawe Basikana. uyitaye wowe wajya ureka akira. Akira. Nanjye nzabigukora, nzagukoresha. Wow. None se. Meze neza. Ugutangaza? Umva. Hari ikintu maze iminsi ntekereza. Ariko wowe mba mbona utabitekereza. Oya, ndabitekereza wana, ngaho banza ubwire ibyawe. Ibyanjye. Ubwo mbwira ibyawe, wowe uri kuntekereza Wowe yiki? ufite surprise. Imeze ite? Oya, banza umbwire akawe. Nyine njyewe icyo nari ndi gutekereza, sibyo? Numvaga naza kukuri, nta nubwo naguhamagaye kugira ngo ngutungure. Ngutungure, oya, ngutungure. Naje kukureba, sibyo? Nyine kugira ngo tuganire nyine. Umeze neza. Ariko se wanyumvishije ubwo ntabwo ushaka kubyumva. Ntabwo. Nyine Selimani, wajya ureka ibintu nk'ibi. Basi ntabwo nongera, mbabara. Ngaho basi gabanya. Mbabarira. Wagabanyije, ugabanya, mbabarira. Kandi ibintu binzanye biri sérieux cyane. Urabona twenda kugera mu gihe cy'iminsi mikuru, mana, abandi babebe b'inshuti yanjye buriya abakiriya babo bapanze ahantu bazajya, wowe nta kintu uri kumbwira, mana. Ni ukumpamagara kuri phone umbwira ko nkunda gusa, uboneye neza, nta kintu uri kumbwira, ko utari kubitekerezaho, bimeze bite? Ah, ya. Arya wari urimo kumbwira? Ni uko nguko usigaye mbese bivuze ngo Baby, niba ntabwo uri kubyumva. Basi ndakubwira. Ndimo ndakubwira ngo twenda kugera mu gihe cy'iminsi mikuru. Eh, yego rata. Kandi abandi ba bebi n'abasheri babo babipanze ko bari kumbwira ngo njyewe ndi mu bikima, ariko Niyo tuzasohoka. mpamvu nakubwiye ngo ufitiye surprise. Okay, ngaho mbwira. Sasa niyo ngufitiye surprise, nshaka kuzagusohokana nanjye ese mukuru, ahubwo mbwira, ubyakiye gute? Ubyakiriye gute? Nabyakiriye neza, ko ndacyafite akabazo. Gute se? Akahe kabazo? Tuzasohokana hehe? Uko amafaranga yanjye. Umva nkubwire. Eh. Kumva. Eh. Jewe mfite ahantu navana amafaranga. Hehe se nyine? Hari udutoki mfite. Ah, ah. Hari udutoki mfite natema Izo nkabona. Papa wawe Pawuli niwe uzajya gushaka biriya bitoki akajya kubyenda. Kandi mfite ahantu nakura ibyo bitoki, ibitoki nkabitema nkaba nagurisha, cyangwa se nkaba nakwengesha urwo rwagwa. Ni wa mugore waguhamagaye uramukubye, kandi umugore yari yambwiye ngo araza kukuvugisha ampa amafaranga. Reka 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 reka, wapi, kirasira. Icyiza ni uko naguha amafaranga yawe. Iyi nimero si umugore wawe? Iyi ngiyi iherwa na 22 si umugore wawe? 22 si umugore wawe? Uretse kugira ngo ndebe. Si umugore wawe? Eh. None se ko aguhamagaye ngo umpe amafaranga ugahita umukupa, no kubera iki? Reka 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 reka, urabeshya. Iyo nimero muri Canada, man, iguhamagaye njye njyewe bajya gukubita amadolari wa kintu. Muri Canada? Wallahi, ndi izina ry'Imana. Ikibazo cyawe. Man, bro, reka gutora n'ingofero, wallahi. Wallahi, reka gutora n'ingofero, bro. Urimo ukora. Wallahi. Muri Canada? Ni amadolari. Mu izina ry'Imana. Wallahi, ni amadolari we. Avec you. Eh. Reka nkubwire rero, sasa tuva muri ibyo ngibyo. Man, mfite ahantu iki. Ndetse gato, iminsi mikuru yageze. Noheli n'ejo bundi. N'ubunani. Aya, ngo bonane, bonane, ayeye, bo. Ngo ndashaka ikintu bonane, yego yego yizonane. Nyashi nyashi bonane, yego yego bonane. Kwa kintu tugomba kwinyesabura. Kunyesabura? Eh. Kunyesabura ni ibiki? Pumbafu. Ah, Gicucu. wagiye kwihana, wagiye kwihana man. Ah, jewe ariko man, uranzi. Se baby, buriya hari ikibazo nyine uje wenda nko kundeba mu rugo, sibyo? Nyine ukaza mu rugo, sibyo? Nkagira akantu wenda nkugurira. Mu rugo? Nyine Mu rugo? Nyine nshaka kugusobanurira. Ah, ndi kukumva. Sinakubwira surprise se nyine ngufitiye. Nyine wowe uzaze unsange mu rugo iwacu, usibaze. Urabibaza inshuti zanjye zamenye ngo umunsi mukuru nawuriye kwa chéri wanjye. Ntabwo twasohotse, oya, ntabwo ndi kubyumva, oya, wireba gutyo, ntabwo ndi kubyumva. Ahubwo wowe mbwira bibi. Baby, basi ndakwinginze. Ese ujye uhora umbwira ngo nta kintu utankorera, ngo basi. Nyine urabizi ntacyo nagukorera, sibyo? Ntacyo nagukorera, ariko nyine ngeri kazi surprise ngufitiye. Nyine Yesu yimbwire n'umwana twenda Nyine uzakora nugera mu rugo. Hoya, wowe ndakuzi, nzagusanga iwanyu umbwire ngo urabona nta kuntu bimeze, dore ni gutya. Ntabwo mbishaka njyewe, nshaka kwitegura hakiri kare, sibyo? Ah baby, wambabare ukanyumva. Ndimo ndakumva nyine, mbwira none se ubwo ndakumva ibyo utavuze, mbwira. Okay, nyine Mbyumve. Ngufitiye surprise, sibyo? Ariko birasa nkaho yanze. Ngaho mbwira, nzagusohokane hehe? Uri Gusa nyine kumva? Urumva akantu ka surprise ntabwo kakirimo. Okay, hitamo aho nzagusohoka cyangwa se surprise. Edimo, ntabwo mbonye ko wagiye utansura. Ariko man, watse kunjisha bro. Wapi, ntabwo ari kukujijisha. Njye nakubwiye ko natema ibitoki byanjye, urumva? Ariko ibitoki bize, ariko man, wajya nkeneye amafaranga yanjye nyuma haburaho iminsi nk'itatu ya Noheli. Wayama, ntabwo wayama? Amafaranga se? Eh. Ese wakuvuga ko njye nta mafaranga ngira man, mfite aho kuyakura? Ariko man, ubu wano harimo amafaranga wowe. Hanyuma se nifatirwa angahe se? Man, njye nagukomagura buriya ariko. Oya. Njye nagukomagura. Umva nkubwire, hariya hari urutoki. Eri karuvati ugura angahe? Ntabwo 40,000. 40? 40. 40? Yego. 40? Yego. 40? Eh. Undi mangahe? Eh? Undi mangahe? 20. Ndimo 20. 20. Yampereze rero. Yaguhereza? Eh. Buretse gatoya. Ninde? Uriya ninde? Reka ko reba hariya, uriya ninde? Wanjye. Kumbe ni wowe. Mbese Edimo, Nabonye nakubonye nukuri. Ntabwo ari wambonye. Umeze ute se? Shameze neza. Ma business. Ah. Wow. Meze neza? Meze neza. Hariya se wowe gukora iki? Shanye rero gusoroma ibishyimbo. Yego. Yego, kubona biteza. Sama. Sha, nzagwa n'ubushaka. Sha, gusa umeze neza. Cyane. Eh, umeze neza kabisa. Yewe we. None se? Sha, ariko umenya uri umuheza. Kana utambitsemo ntabwo ari sawa kabisa. None Gusa se nyine wowe nakubwiye uri mwiza, uteye neza. Ewa, cyane kabisa. None se nyine bimeze bite? None se uhura n'umuntu bwa mbere ukavuga ngo ameze neza, ngo ateye neza, ugatinya ukamukora? Ya, ntabwo ari icyo nashaka gusobanura. Ese ubwo se ntabwo ari ubwa mbere duhuye, ariko ni uko ushaka bwo wenda kunyitarutsa, ariko ntabwo ari ubwa mbere duhuye. Njye ni ubwa mbere nkubonye. Ese uba umamagaye utarunzi se? Bivuze ngo nyine barakumbwiye ndi nk'umunyamakuru nyine nsomwa mu gitabo. Yego. Nyine ndimo ndakubaza, nsomwa mu gitabo. Okay. Umugani twari twarahuye. None se ubwo ngubu wigiraga make? Ndaguca amande, ndaguca amande, ndaguca amande. Aya. Oya, ndaguca amande, ndaguca amande, nta bindi. Chéri, uri mu biki? Ntacyo bitwaye. Twaba turi gupanga ukuntu uzansohoka, none n'aha ngaha wibereye. Uyu ninde? Nuko ntacyo ndi kuvugana nawe. None se muraziranye? Oya, ariko manze nkubaze. Muraziranye? Chéri, Ubwo chéri, chéri. Ndavuze ngo ziba. Wowe muraziranye? Nyine mbwira niba muziranye. Wowe muraziranye? Turaziranye. Ni gukora icyanga? Baby, baby. Ariko nakubwiye ngo ziba. Umva shumi, ndagukubita wowe. Muri gukora icyanga? Urabishakira? Wowe na chéri wanjye muri gukora icyanga? Nyine mbwira, urabishakira? Muri gupanga ibiki? Icyo turi gupanga cyose ntabwo byaba bikunda. Murakundana ngo ndavuze ngo. Murakundana ngo mbimenye? Ntabwo dukundana. Nawe mukundana muri uko cyangaha murahagaze, murahagararanye, se ntabwo uzi ko afite chéri? Ntabyo wari uzi? Sha, ntabwo nari mbizi. Hafi. Ntabwo Indazi. dukundana. Indazi iki gihe mwigize ibiki? Turenda. Muri gutwa nase muri iki, muri gutwara abagabo b'abandi, mana. Chéri, ntabwo Mwese muri dukundana, chéri, ntabwo. Ahubwo ushaka iki? Sister, wihangane, ntabwo nari nzi ko mukundana, sibyo? I'm sorry. Nta musore, ntabwo naguhereza, baby, ntabwo Sorry. naguhereza. Ahubwo mbwira, uri Baby. Mva mubwire. Baby. Mani, uzi ko bya bintu biri sérieux. Vayo hano. Baby, baby. I Butare turatarama. We, vipi zanyu we mu biki we? Eh? Oya, ntabwo ndi kubyumva, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Wowe, kuki Ni wowe urimo urapanga hakuno, ubundi wowe. Ntabwo byarangiye, ntabwo byarangiye, ngiye barumbwira. Mani, nuko abahungu b'iki gihe bameze. None se wowe uyu uganira n'umuntu gute murazanye? Ubundi njye ntabwo ndimo ndabyumva, ntabwo ndimo ndabyumva. Iki kigoryi cyangwa ngo kizasohoka mu mabere ya nyoko. Ese ubundi icyo utumva ni iki? Icyo utumva ni iki? Numva ari igiki? Ubona ikintu ari kumva ndetse twarwana umugabo ngingo yaciraho. Umva, ndamukunda naza. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Amakuru yanyu? Neza. Umeze neza? Ariko hari ikibazo mfite. Abantu bareba barwanira hano iwanjye batungana, byagenze gute? Iyo baza kwicana hano, muba mugira ngo ubuyobozi buzaze buntware? Umwana wanjye bari Uno mukobwa yarwariye umugabo. Yego. Maze kumufata inshuro izi ebyiri arwarira umugabo. Ebyiri? Ebyiri zose arwarira umugabo. N'ejo naramubasanganye. Baba bari mu biki? Ko umugabo ari uwanjye, baba bari mu biki? Reka tubaze wowe mukobwa, bimeze gute wowe? Sawa. Byagenze gute mu magambo yihuse, vuba vuba, kuko mfite amasaha ngiye kujya ku karere? Nyine uyu mugabo we, niba ari umugabo we, niba ari chéri we, yatambutse aho ndi mu bishyimbo uri kubagara, uri gusukura. Ndangije ndamubwira. Wazamura ijwi ko namwe numva nyandwara amatwi, ntabwo mbasha kumva neza. Nyine yatambutse aho ndi kubagara ibishyimbo, ndi gusoroma ibishyimbo. Arangije ndamubona, ndamuhamagara, ndamusuhuza. Ubwo rero uyu mukobwa aje agira ngo turimo turateka. Siko biri. Muko niko bimeze? Wabwiye ngo iki? Wabwiye ngo cyangwa ngo umare igihe kirekire? Ntabwo ariko wambwiye, bivuga byose, wibica hagati, bivuga byose. Ah, sorry, wowe barampamagaye. Oya, Reka ntabwo. gato, barampamagaye, wowe gatoya. Allo? Ni igihe gitoya. Mwiriwe neza? Ah. Okay, ni Ramazani. Mwana wanjye, niko byagenze. Twari turi mu nama hano. Hari abantu bari bararwaniye iwanjye, mvuye kureba umunyesibo, tujya kwa mudugudu, twari tugiye kwa gitifu kugira ngo turebe. Abantu basigaye batungana kugira ngo sawa. None ubwo bigende gute? Bafashe iki? Ngenda giye. Bafashe iki? Njyewe ikintu nshaka ni kimwe. Zamura ijwi numve. Njyewe ikintu nshaka ni kimwe. Yego. Njyewe uyu mukobwa ntabwo twakomeza gufukuza. Njyewe icyo nshaka ni uko mwambariza umugabo wanjye. Sibyo? Umuntu akunda hagati yanjye n'uyu. Uwo mugabo wanyu yaba ari hehe? N'uyu. N'uyu twagiye. Ngwino, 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 ngwino hano. Hagarara aha ngaha. Hagarara hano. Hagarara hano. Ntugace hagati y'abagore, hagarara aho ngaho. Hagarara aho ngaho. Hagati harya uri umukobwa, uri umudamu, cyangwa mwese muri abadamu? Ndi umukobwa. Wowe uri iki? Genda umu. Uri umudamu. Muri aba bose ni uwuhe muri bose ukunda? Eh? Muri aba bose ni uwuhe ukunda? Ngewe amasaha ndafite. Okay, kwanza uyu uramuzi cyangwa umuzi? Ndamuzi. Bamwita nde? Amwita Pasi. Ntabwo uzi ibyo. Uyu ni ninde? Uyu ni nde? Uyu se? Eh. Ninde? Vuga vuba, ntabwo umuzi. Yambwiye ko Vuga vuba vuba, ninde? Harya bakwita we. Muri kuganira ese wabyibaraguzaga? Ngo yitwa Rabi. Sasa rero muri aba bose ni uwuhe ukunda? Muri bose ni uwuhe? Uri kuvuga ku bijyanye n'urukundo? Yego. Gira vuba vuba, amasaha y'amashanyarazi ngiye kujya ku karere. Njyewe se? Eh. Njyewe chéri wanjye ni Pasi. Pasi ni iki? Pasi Pasi nyine ni sipani. Eh, uyu ni pasi. Umva nkubwire mukobwa rero. Njyewe naje gusanga Uyu mukobwa n'uyu muhungu bakundana. None rero nimba wowe urimo wivanga mu byabo, sinzongere gusanga abantu barwanira hano iwanjye. Uhereye umunsi sinkeneye ko ubuyobozi bwaza kuntangaho ikirego ko abantu barwanira hehe iwanjye. Birangiye none aha ngaha.